Ntabwo wakumva urukundo ngukunda pe. Gusa ibyo noneho njye birarenze. Ntabwo umbeshya. Gusa nakubeshya. Chéri, bimeze bite se? Ibintu uri kuvuga? Rwose se chéri uranyibagiwe? Dore chéri n'uyu nguyu, nta wundi chéri mfite umwe wonyine. Ase uranyibagiwe n'akanya kandi ejo bundi ari wowe waje ukambwira ngo urankunda koko? Ndakwatse urukundo none. Oya nararukwatse ariko nawe warambwiye ngo urankunda, ntabwo twari turi mu rukundo. Ase uranyita umusazi kubera iki? Urankoresha ukanyita n'umusazi. Njyewe ndateretwa sinereta. Ugize ngo iki? None se uranyihakanye n'akanya? Ariko se koko uragiye? Agahita ako kanya ngahita ntwarira umuriro. Kandi ejo muri twarakundanaga nyagukundana n'ubusa. Soko k'isi n'ubundi mari. N'ubundi jana wanjye kayanze nari ngiye kumureba ngo mubwire amagambo meza none umubi. Urabona ukuntu acorera bakanyita n'umusazi. Ubu ngubu banyise umusazi kuko nubwo nari niyambariye n'inkweto zanjye. Mba chéri, reba aho amasaha ageze rero ubu mu rugo bari kuva mu kazi reka nawe ujye gutegura. Nziza koko ni igihe use koko uragiye aka kanya be. Nta kibazo ihangane turi kumwe. Shaka nyine nta kundi pe. Mwana kurinde. Ngo tuzasubira. Nta kibazo. Sawa bye. Yego. Ibyo nkoze nibyo. Nanze uwo nkunda umutima umbwira nemeye uriya kubera amafaranga. Yesu we! Akuse hari akantu namushakaga ariko ngomba kujya gusaba chéri wanjye imbabazi ariko sinzi niba ari buzime. Reka ndebe ntabwo mbizi shamana ufashe zime kuko ndamukunda. Ubu nzajya nicara nkunda batwara nkunda batwara. Chéri Chéri, ndakwinginze imbere ibintu nkoreye ndabibonye ngo nagunze. Umva reka umbwire. Ngo nagunze. Umva reka umbwire chéri urabizi ikibazo mfite nakubwiye ko ushaka amafaranga urambwira nabifite. Rero uriya namugiyeho kugira ngo mukure amafaranga gusa urabizi ko ngukunda. Ariko none se ku buryo munanyita umusazi ko. Oya chéri impamvu nabikoze nyine kwawe kugira ngo aragase ko tutazira. Ugize ngo ngukunda. Mbabara nanjye ndagukunda. Ibintu bamunkorera ko buriya reka nkubwire. Njyewe numvaga namukubita buriya kandi mfite n'impano yo kurwana ariko ndabizi reka uriya do umuyaga uraza akahita ahuha uriya wamukubita ndabizi ariko mbabara bazi. None se guhaye se basi? Ntabwo ari ayama ariko araza kuyanyohereza. Okay nimba ari uko bimeze ubwo ngubwo twigendere nimba unyikundira n'ubundi ubwo turaza no kuyanywamo n'akantu. Hari nta kibazo ndaza kukugurira. Njyewe narigize ngo urankatiye. Kare kuri hasi namwenda. Narigize ngo urankatiye uriya. Rubi gusa buriya se yabona yantwara chéri wanjye. Buriya sinamwiteza mushakaho amafaranga. Twigendera ahubwo kiyazane tunayanywere. Kijya kiyazana. Manso cyagiye wantwariye umusheri ukananyita imwe. Umusheri cyo kumukobwa nyikundira ubundi ufite ibyo nabirenze tugenda nkubwira ahubwo si ujye hano se. Nawe ubundi wowe uri kumbwira ngo ni chéri wawe buriya uzagarutse ibintu yankoreye. Yarampobeye arambwa ufite umutwe mubi. Ubundi nyine kubera ko twagushwishwiburije urumva ubu utangiye kunyikina ariko tata aramufatishije sinakubwiye ko tugiye gukora n'ubukwe se. Haze mukora ubukwe. Umukobwa n'uwanjye. Umukobwa n'uwa se waramubyariye nyine. Ugize ngo iki? We ntabwo uzi ikintu agukurikiyeho buriya. Urumva? Wowe ukeka ko uriya mukobwa agukunda. Ese atankunda. Agukunda. Ankunda se ntabwo mukunda. Uriya mukobwa urabona ari mubi ku buryo yakunda ikintu gifite isura imeze gutya. Ugize ngo iki? Umukobwa nta nubwo arenze, nta nubwo arenze abona nakunda. Nyine wowe numara kumuhereza hano nibwo uzabona akarenze. Kurenga uriya mukobwa ari no hasi njye sinakubeshya. Muno uriya nuwo kujyarizo. Ugize ngo n'ubukwe nawe. Ariko aragukunda se? Arankunda nyine. Yaguye mu mwana yarasaze ngarana ntandota. Yesu we! Ninjye akunda byatari. Asa gukunda mimi kikora. Mbundi uri nka dusare tw'amafuti. Ugize ngo iki? Uriya mukobwa. Nase ubwo ufite ibyangombwa. Uriya mukobwa yarambwiye arankunda. Nyine ufite ibyangombwa. Ubwo se byiki urukundo ni ibyangombwa. Ntabwo nakurenganya. Koko urukundo rwawe ari n'impumyi. Yesu we! Nkawe mane. Winkora arahenda. N'ubundi aho mu mutwe naho gukora. Reka nkubwire. Wowe se ngiye reka mubwize ukuri. Uramufata ngiye nta n'ukuntu ambwira ngo ararenze man. Uriya mukobwa bundi n'uwanjye ni njye uzi ukuntu arenze, njye mukunda byanya. Wowe se urwo rukundo ni urw'amadayimoni njya numva. Amadayimoni. Twabyibagiwe man. Singuriya bivuga buretse urebe ngarampobera. Aguhobera se wowe se urinjye. Bamuvana mu nzira. Nawe nawe afite ikofi yanjye. Bava mu nzira. Genda gake. Bebe araje amuhobere. Tumaze igihe tutabona. Bivuga ngarampobera buretse urebe sheri wanjye. None njye narabikubwiye. None njye narabikubwiye. Ariko hagabanyije umukunzi. Maje no kumubwira ngo ntabwo mukunda. Icyambere ni icyizere. Icyambere ni icyizere. Icyizere se uretse uraje urebe. Uretse uraje. Datanyihobere. Uraje. Ko muri babiri mushaka ko mbahobera. Cyane rwose urumva. Ahubwo sheri y'amafaranga njye narinje no kuyakohereza. Ahubwo tegura reka mbe nitegura guhobera iby'amafaranga. Ahubwo nyihoberera wa mugani wawe dore. Ibyo se. What? Yumva nje. Ubu se ravunikiye iki koko? Si koko akajama k'amafuti niko kadutwaye mwana. Uwo mama wawe we n'amazuru yawe. Ugize ngo.